Kugira ngo bihinduke bizagomba ko namwe mubigiramo nyine uruhare. Kugira ngo u Rwanda ruhinduke, Abanyarwanda bose bagomba kubigiramo uruhare. Nk'ibi by'amadini, kugira ngo minisitiri amaze kubivuga, n'abandi babanje kuvuga babitugejejeho, kumva ko tugomba gushyiraho uburyo amadini akwiriye kubakora. Nta nubwo ari amadini gusa, ariko ubu turavuga amadini n'ibindi wenda ndaza kubigeraho. Amadini n'amatorero, ibyo ashinzwe ubundi birumvikana, nta n'udakwiye kubishyigikira. Ariko kugira ngo bigende neza, muri ayo madini ubwayo n'amatorero ubwayo akwiye kubanza agakora neza, agakora ibikwiriye kuba bikorwa. Uburyo bwashyizweho n'inzego za leta kugira ngo ibyo bifate umurongo muzima byari ukubuza abantu, ntabwo biri mu bayisilamu gusa, cyangwa ntibyabaye mu bayisilamu gusa, byabaye no mu yandi madini n'amatorero. Ugasanga umuntu yihishe inyuma y'idini, inyuma y'itorero, ashyizeho ikintu kigamije inyungu ze no kwambura abandi. Ugasanga ibintu byose abantu ushatse wese ashyiraho, ni nko gushyiraho ahantu bariyeri, ugahagarika abantu, ukabeshya icyo ari cyo, ugatangira kubavanaho umutungo wabo. Uti ntabwo urenga aha utabanje kuzana uyu mutungo. Ntabwo rero bikwiriye kuba bikorwa mu dini iryo ari ryo ryose. Ibyo bitandukanye no gutoteza amadini cyangwa amatorero. Iyo ushyira ibintu mu buryo, iyo babwiye atari ku bundi ko tuzi ko idini riberaho cyangwa ryabayeho kugira ngo rigire rishya, rikore akazi k'inyigisho, ko kugana abaturage, kubafasha nk'ibyo bavuze no mu bayisilamu mukora, mwashyizeho uburyo bufasha mu burezi, mu buzima, mu bintu bitandukanye, ni byo nyine bikwiye kuba bikorwa. Ahubwo ntabwo ari ukwambura abantu, ntabwo ari ukwambura abantu ngo bibuze abantu ubuzima, bibambura ibyabo, abantu bake bikize abe aribo batera imbere. Ibyo byarabaye hose mu madini hose no mu matorero. Twe niyo mpamvu twashyizeho uburyo nka leta yo kuvuga ngo ariko reka twumvikane namwe, ubundi hari ibikwiye kuba bikurikizwa byubahwa kugira ngo akazi gakorwe neza. Ni ibihe? Tubyumvikaneho. Hanyuma wa wundi ushinga idini mu gitondo rikirirwa risahura amanywa yose, byagera nimugoroba ukabura aho ririgitiye, ibyo ntabwo byose mwumva byaba mu bantu koko. Ibyo ntabwo biba bikiri idini, biba byabaye ikindi kintu. Abantu babyumvise nabi bamwe, ariko ibyo ntabwo ari benshi, ni bake. Batangira kuvuga ko u Rwanda rutoteza amadini, amatorero, ibiki. U Rwanda Akazi kacu, politike yacu, imyumvire yacu ni ugushyira ibintu mu buryo bukwiye. Ntawe tubuza amahoro na busa. Niyo mpamvu n'amateka y'Abayisilamu twagejejweho cyangwa dusanzwe tuzi uko batotejwe mu mateka, ibyo byarahindutse, tuzakomeza kubihindura byanze bikunze. N'abandi bose batotejwe murabazi, bikajya no mu moko yacu, bikajya no mu turere, bikajya n'aho hose abantu bagatotezwa. Ibyo ntawe tugomba kubanza kubyingingira kugira ngo tubirwanye, tugomba kubirwanya bigahinduka byanze bikunze. Iryo ni ihame, ibyo ni inshingano dufitiye igihugu cyacu, dufitiye Abanyarwanda bacu. Ndetse n'umunyamahanga n'uwavuye hanze akaza hano mu Rwanda, nawe agomba kumva ko akurikiza ubwo buryo bw'Abanyarwanda bashyizeho kugira ngo ibintu bitungane, dutere imbere uko dushatse. Rero Bayisilamu, kuri uyu munsi twaje gusabana no kuganira. Buri dini, buri gace k'abantu, akarere cyangwa ibindi abantu bahuriyeho, iyo ibintu byifuzwa kugerwaho bishyizwe hanze bigaragara nk'ibyo Abayisilamu bavuze, bari inzira barimo, ni ibintu bifuza gukorwa kandi bigenda mu nzira yo gutera Abanyarwanda imbere, yo kwiteza imbere nk'Abayisilamu. Ubundi twebwe inzego zacu, inzego z'ubuyobozi, inzego ziyobora iki gihugu, icyo tuba dushinzwe ni ukubatera inkunga uko bishoboka. Iyo nkunga rero irahari, izaboneka. Izaboneka uko ishobotse. Hari bya bindi by'Ikinyarwanda, uzangaye gutinda. Ariko nta guhera, ntabwo bizahera. Ndabivuga nzi ko hari ibintu twigeze gusezerana, naje kumenya vuba aha ko bitakurikijwe uko byari bikwiye. Ubwo ibyo ndabyibaraho nk'umwenda ngomba kwishyura. Hari ibyasezeranijwe ndetse kera muri 2011. Ibyo byaratinze ariko ntabwo bizahera. Biraza gukemuka vuba aha ngaha. Hari ngira ngo aho mwashakaga no kubaka inyubako zikubiyemo ibintu bitandukanye, ngira ngo zimwe Mufti yabivuze. Ntabwo nzi aho byaheze, sinzi impamvu abantu batabirangije, ariko biraza gukemuka vuba. Bimwe nta nubwo bikomeye. Hari ahantu ngira ngo bagombaga kubaguranira ikibanza, niba nibuka. Gusa kugurana se ikibazo kiri hehe? Ibyo nabyo bigatwara igihe kinini kimeze gute? Hanyuma indi nkunga irimo uburyo bwafasha kugira ibyo bwubaka, ibyo rwose ntabwo uyu mwaka uzashira bitakemutse. Ibyo biraza gukemuka, ntabwo nzagaruka hano mubinyishyuza. Ahubwo tuzagaruka hano ari jye ubibishyuza icyo mwabikoresheje. Ni jye uzaba ubishyuza. Naho ubundi nta muryango utabamo utuntu n'utundi no kutumvikana n'iki, ariko no mu muryango wanyu w'Abayisilamu nituramuka twabaye, mujye mumenya uko mwicara mukadukemura. Hanyuma mukagira amahoro, mugatanga n'amahoro no ku bandi no ku gihugu. Ibyo kandi niko bikwiriye no mu yandi madini, no mu yandi matorero, no mu muryango nyarwanda. Dushaka umutekano, dushaka ubwumvikane, twifuza no kuba twatera imbere nyine bishingiye byubakiye aho ngaho. Mwakoze rero kuntumira kuza kubana namwe, gusabana namwe kuri uyu munsi. Hanyuma mugire umunsi mwiza, mugire n'ibikorwa byiza biteza Isilamu imbere. Ubwo Abayisilamu iyo bateye imbere, n'igihugu kiba giteye imbere. Mwakoze cyane rero, mugire umunsi mwiza. Murakoze cyane, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika.